Nuko Mayimuna aza kwicura, mu kwicura aza gusanga wa mukunzi we Hasani ari we umwicaye imbere n'aya maso yatukuye. None ubwoba burongera bwica Mayimuna, ariko noneho kuri iyi nshuro bwo Mayimuna ntiyigeze yongera kwikubita hasi. Nuko Hasani aramubwira ati: "Urira izi ndogobe zacu tugende." Mayimuna aramubwira ati: "Oya Hasani, ntago nagenda ntazi aho tugiye." Nuko Hasani aramwitegereza mu maso ati: "Urashaka kumenya ukuri se?" Nuko Mayimuna nawe aramubwira ati: "Ndashaka kumenya ukuri rwose." Nuko Hasani abwira Mayimuna ati: "Mayimuna, ahindukira." Mayimuna akimara guhinduka, yagiye kujya kubona abona noneho ya maso ya Hasani yari umutuku, abona abaye umweru, ko Hasani aza guhinduka inzoka nini cyane iteye ubwoba y'inshira y'icyatsi. Mayimuna nanone yarongeye agwa igihumura muri ako kanya, akibona ko Hasani wari umukunzi we ari n'umugabo we abaye ya nzoka, kandi akabona nta muntu n'umwe uri bumutabare. Nuko Mayimuna ariko yaje kwicura ya nzoka yarangaye ireba hirya. Nuko Mayimuna mu ntekerezo ze nawe atangira gutekereza ati: "Iyi nzoka se ndirukanka ngere hehe? Ese iri shyamba ndarihereza hehe iyi nzoka itaramfata?" Ko arangije areba hejuru, aragira ati: "Ya Allah, mfasha! Allah, ndakwinginze, mfasha, mfasha mbone mvuye muri iri shyamba." Ko Mayimuna atangira kugenda yibuka ukuntu ababyeyi be bagiye bamubuza gushaka uwo muntu atazi, cyane cyane ise niwe wajyaga ahora amubwira ati: "Wishakana na Hasani kuko utamuzi neza." Atangira kumva atangiye kwicuza ku myanzuro yafashe ihubutse yo kubana na Hasani atamuzi neza. Muri ako kanya akebutse, asanga ya nzoka irimo kumureba. Ya nzoka irangije iramubwira iti: "Kuva ubu kugeza n'iteka ryose uri uwanjye. Kugeza igihe nzarambirwa kureba ubwiza bwawe nibwo nzakurya, ariko muri kano kanya uri uwanjye kandi uzampora iruhande." Uko iyo nzoka yakomeje kuvuga, ya nzoka yaje guhindukamo umugabo nanone ukuze cyane, umugabo ukuze cyane rwose Mayimuna atarazi. Uwo mugabo yaje kuvamo umwe wari umupfumu waraguriye nyina kera mbere y'uko nyina asama inda ya Mayimuna. Nuko Mayimuna atangira kongera kwibwira ati: "Ya Allah, kubera iki ntigeze menya ibi bintu koko? Ni gute Hasani yavamo inzoka, mu kandi kanya akavamo umugabo ushaje gutya? Ya Allah, ndakwinginze, mfasha rwose menye ibyo ari byo." Uwo mugabo w'umusaza w'umupfumu yari yaragenzuye kuva mu bwana bwa Mayimuna amwitaho, niwe waje kwihinduramo Hasani kugira ngo azabone uko azamutwara. Ariko nanone mu myaka ya kera hari undi mugore nawe wari ufite ikibazo nk'icya Harima. Uwo mugore we yabyaraga abana b'abakobwa gusa, nuko nyuma aza kwifuza ko yabyara umwana w'umuhungu. Nawe yaje kujya kuri wa mupfumu waraguriye mama wa Mayimuna, nawe ashaka kugira ngo babone ko yabyara umwana w'umuhungu. Uwo mugore wagiye kureba uwo mupfumu nawe amazina ye yitwaga Zainabu. Zainabu nawe yaje kugera igihe abyara umwana w'umuhungu, nawe yagendeye ku byo uwo mupfumu nawe yari yamubwiye. Ariko nubwo Zainabu yahoraga yifuza umwana w'umuhungu, umugabo we Abdul we siko yari ameze. Umugabo we rwose yahoraga yamubwira yuko umwana wese ari umwana, ariko uwo mugore agahora yibwira ko ubwo baba mu miryango ishaka abagore benshi, nawe yazamushakiraho undi mugore, dore ko nta bana b'abahungu yabyaraga. Bigahora bimutera ubwoba, ariko umugabo we agahora amubwira yuko umwana wese ari umwana. Nuko ibyo byose rero byaje gutuma Zainabu rwose yumva ko agomba kujya kureba umupfumu. Gusa Zainabu we yagezeyo mbere ya Halima, kuko uwo mupfumu yagezeyo aramubwira ati: "Dore uratwite n'ubundi, ugiye kubyara umwana w'umukobwa." Bibabaza Zainabu cyane, aramubwira ati: "Oya rwose, mfasha, ndakwinginze, ndashaka umwana w'umuhungu." Nuko aramubwira ati: "Genda uzagaruke mu minsi 3." Nuko mbere y'iyo minsi 3 Halima nawe yaje kujyayo, undi nawe aramubwira ati: "Dore nawe uratwite kandi utwite umwana w'umuhungu." Nuko uwo mupfumu aza gukora ubufindo, aza guhinduranya abana bari mu nda z'abo babyeyi bombi, umwe avukira mu muryango umwe, undi nawe aza kuvukira mu wundi muryango. Nuko Zainabu aza gutwara umuhungu wa Harima, nuko Harima nawe aza gutwara umukobwa wa Zainabu. Nuko ko abo bana bavutse. Aha ni naho dusoreje agace ka kabiri. Rero mukaba musabwe gukora subscribe, like and comment niba mushaka agace ka gatatu. Let's go.